umugabo nubwo namusuzuguye yambwiye ko nta mukobwa yantese nta nubwo nishimiye kuba ndi kumwe nawe aka kanya nta nubwo nishimiye no kukubona sinzi n'igitumye nkugura ino fanta ushobora guhaguruka ukava hano ushobora guhaguruka ukava hano please mbabarira ntazo nagendanye ushobora guhaguruka ukava hano ntambihiriza inzoga wowe njye naje kwinywera inzoga numva none uri kumbwira ngo haguruka toka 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 njye ntabwo nshobora gukomeza gusangira nawe shira ko nukuri wakambabarira toka iyo nda uzagenda ureba abandi bayigutingiye nta kugeza uyu munsi nta nawe nkuzi toka umurika imana izambabarira wa mukobwa ndamushaka tuganire twiyunge kandi ubushize dutandukanye nabi umuhamagare ndebe ko twabonana tukiyunga telefone iriho amayinite niyihera yitwa ndera kamikazi neza usohotse nicaye hanga n'igihe twababuze none se mwadushakiye ntabwo twari duha shane nyine yavuze ngo tugize kumureba none ubwo ni za nkundo za babajama zidafashije mugarutse kumureba sinzi nyine no gupfa kuhagera ariko se buriya n'umwana kujya atakifatira umwanzuro buriya Sharire niwe umufasha ubwoko ko Sharire niwe muri gushaka igihe mwashakiye ni umwana kujya atakifatira umwanzuro ngo murirwa muri ibyo ngibyo by'inkundo Sharire nawe ntabwo ari umwana ahubwo abantu b'abagabo mungana gutyo koko niba mwiriwe mushaka ngo nibyo by'inkundo ikibazo si uko ari umwana Sharire ni umuntu mukuru ese ntabwo yakifatira umwanzuro uyu ariko se ubundi urwo rukundo mugomba kujya kugisha inama n'urukundo bwoko kandi uri mu babizamuye urabizi uri mu babizamuye mani nawe nawe n'umujama arafata mani yakifatira umwanzuro nabumvirije numva nta kintu kizima muri kuvuga rwose neza Sharire niwe uzakubakira twabuze amahombo nyine igihe twawimenyesha ibyawe mani ubwo wasanze ibitekerezo byacu byose ari mayinazi murimo muraganira mugashwana ahubwo mubyumvikaneho birangiye Sharire niwe ufite ijambo rya nyuma oya Sharire agakwiye kwifatira umwanzuro rwose turumvikana nande ko ariwe twajyanga agiye kutwunga nkeka ko yaduhamagariye tuvuga ngo twiyunge abangaba nta kibazo mfitanyira uwo ahubwo aho nawe mbwira warumva twabigenze gute abo se kuri ariko reka mubaze mani ubundi ujya kumukunda hari uwo wabanjije kubaza twese turi bakuru ubundi turapfa wikundiye icyana nimba warakunze umwana wakunze umwana sibyo njyewe nanakubwiye ngo mureke nanjye nshobora kuba mushaka nkakubeshya ukamuvaho nkamujya ahubwo ifatira umwanzuro wawe nk'umujama ibyo kuvuga ngo Sharire ubona yoroshye se ariko nawe nanone mbona atari na gusa mbona kabisa n'atari shyashya ntabwo ufata wewe gwiremo nawe se ujye ubibona ntabwo aba ari shyashya aho cyara bakigwira ariko cyara byararangiye nani mpamvu yo gushwa dupfa umuntu w'umukobwa sibyo ko nyine nkuko wamukunze nanjye namukunda ariko nawe urabizi nubwo uba wijyanye ni nyinshi ntabyo nzi mani wari wakunze ariko nari nizeye ko nta rundi narabahereje mani narabizi byamubaho n'abajama nahise mbahereza nyine n'iki ubwo nyine
Haza ikibazo nta kindi gisigaye ahubwo wowe niwe ugomba kwifatira umwanzuro wawe wanjye. Yamana ari bwa kibazo gisigaye iki. Wowe se ko nta kibazo. Ubwo turi kumwe. Yagwiremo. Hello? Muraho. Namenye se. Yego. Banje kubasaba imbabazi ku byabaye kuri wa munsi. Nako Sekibi bitera nanjye ni Sekibi yari yanteye. Ntabwo ariko nari nabipanze. Hari ikintu kimwe nashaka kugusaba niba ubinyemereye. Ndashaka ko twahura tukaganira tukiyunga. Yego. Wow. Byiza cyane. Ndumva ngushaka kandi vuba. Yego. Murakoze kandi kwa munyemere ko twongera tukabonana nyuma y'ibyabaye. Murakoze. Merci. Mama! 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 Karame Kevei. Se waje mwana wa. Mwana wa ugarutse amahoro. Uko mwana wa tuzaniye n'umushyitsi. Muraho neza. Bravo. Makeve makuru. Ni meza. Uko mwana. None se umuhungu waje muraziranye? Hano yanjye. Uyu niwe mama wawe? Sawa. Sawa. Mbomanje kushima ko itari ubutumire bwanjye. Yego. Hano ni wanjye, hano ni homba. Uribona? Ubwa mbere bagize. Ubwa mbere. Neza. Ariko tubanze tumwe nateguye akantu ko kunywa. Yego. Batandukanye babaye. Nanjye ndababaye. Rwose. Bo. Hari ibintu naguhamagara nshaka tuganira. Nanze kuva mu buzima bwanjye cyangwa nkava mu buzima bwawe. Arambwiye ngo uratwite. Mu by'ukuri n'undi wese nyine ni ikibazo cyari ubwa mbere numvise ibintu nka biriya bituma nkubwira nabi kandi bitari bikwiye. Yego. Bociye bugufi kubera wowe ntabwo wamugaye musaba imbabazi twiyunge tunaganire no kuri icyo kibazo. Urambabariye. Ndakubabariye. None hari ibintu bibiri nshaka ko tuganiraho. Ikintu cya mbere ndashaka ko inda tuyikuramo. Ungiki? Ndashaka ko inda tuyikuramo. Ntabwo muje ibitekerezo nawe. Bo icya kabiri ukamubyara. Ntabwo gusa. Ariko ikibazo biriya byabaye nkiteguye. Ururindira kwitegura ingana iki? Nta bikoresho mfite. Ibikoresho bimeze bitewe. Gutyo ubona gusa hano nta mwenda n'umwe, nta gikoresho na kimwe hano mfite mu nzu cyo kuba wageraho. Ibyo bikoresho bigira ikibazo.
gusa kuba naguhamagaye nuko ngiye ngukunda cyane ufite ku mutima sibyo ariko ninkubwira ngo nta bikoresho ntabwo byumve nk'ukuri none se fofo watuzaniye umushyitsi ariko ntabwo twamumenye uyu ni umwisengeneza wanjye yitwa Taniya ntabwo byumvikana murantunguye gute se none se n'umwisengeneza wawe gute uyu ni umwana wa musaza wanjye Kamali akaba ari nawe mugabo wawe noneho rero uyu ni imfura ye yitwa Taniya akaba afite na murumuna we witwa Kamikazi ntabwo byumvikana none se uyu ntabwo ari we narinzi uyu aje ati nari narabyakiriye abana bose yabyaye nari narabakiriye numva karaba uyu nguyu aje ati uyu rero niwe wa mbere yateye inda mama we babyarana uyu nguyu Kamikazi babyarana Kamikazi n'uyu mukuru we Taniya aba rero uyu niwe mfura ye ya Kamali ibyo ntabwo kubeshya kuko reka rero nkubwire abana amaze kumenya umugabo wanjye Kamali afite aho bigeze singira uko kumwihanganira kubera iki none se reka mubaze mama Kevin nako kaboko kamwereke ajya kukwambika iyi mpeta akiri uzayimushyire si musaza wawe none se mujya gusezerana mwasezeranye none se twasezeranye ko azabyara akanzanira nkarera mwasezeranye ko mu bibi no mu byiza muzaba nyine mu bibi no mu byiza ni ubukene ni uburwayi ni ukutabyara mbese ibintu nk'ibyo none nagize umugisha ndabyara warabyaye ndabyumva muri sengero hari ahantu wigeze wumva basezeranye bakavuga ngo umugore azabyara azanira umugore n'umugore azabyara azanira umugabo ubu ni uko babishyira mu bwiru kuvuga ngo mu byiza no mu bibi tuzabana ibi uri kubona ko ari bibi kuko bikugwiririye sibyo ibi rero nibyo bibi kuko ubona yabyaye ku ruhande ku bantu batasezeranye kandi uri umugore w'isezerano ubwo rero ibi nibyo bya bindi bibavuga muzabanamo byihanganira umubabarire ntabwo nzamubabarira ugomba kumubabarira sinzamubabarira ugomba nabo aba bana kubakira oya si bafite mama wabo ntabwo nzamubabarira mu gihe yiyemeje akazi ko kunzanira abana ngewe ntabwo ndi mama wa Ruferina reka nese mama karame icara nkubaza ngaho nicaye mwana wawe uyu nguyu ni we muvandimwe wanjye nayo ngiye gushaka cyangwa hari undi nabyumvise mu nkuru uri kunyumva mwana wawe ndakumva ariko amakuru akambwira ko afite abana benshi barenze umwe babiri batatu bane abo narinzi rero si abo ngabo none dore n'abandi baraje gute bivuze ubwo ko ari mushiki wanjye ni mushiki wawe nuko nanjye nabyumvise ako n'ubundi tuva ari byiza byiza gute se none se wowe wagira umuvandimwe ukanga kumwishimira nanjye ndabyishimiye ko mbonye bro wanjye mutoya ariko ndi gato reka mubaze Kevin ubundi ko wari kuturangishaga mu mudugudu wa nyabyo ubu none ugiye gukora iki nari ngiye nanjye kujya gushaka abavandimwe banjye niba ugiye gushaka dore nk'umushiki wa rero wamubonye ntiwite ku bya mama wawe kuko afite uburakari kuri papa wawe yamuhemukiye mushiki wawe uramubayeho ngo wishime unezerwe bro Kevin umusaza wanjye